Se papa, urabona koko nsa nk'umurozi? Reka reka. Amaso yanjye se ni manini nk'ay'igikeri? Oya rwose, ntabwo ari byo. None se izuru ryanjye rimeze nk'ikijumba bakandagiriye ku musambi? Oya rwose, mwana wanjye, rwose si byo. Mbese ubundi ubona mbyibushye nka bya bibwa by'abazungu? Erega George, mwana wanjye, nimba utari unabizi, urijeya kandi rwose uyu ni bogari. None se niba ari uko bimeze, kuki abantu bose bambwira ngo nsa na papa? Papa, wenda nyine utanyumva nabi, ariko ubundi nagira ngo nkubaze, umuntu w'ikigoryi aba ateye ate? Ikigoryi se? Ikigoryi cyo ni umuntu nyine wandi ushobora kuvuga ibintu nyine akavuga mu buryo budasobanutse, kandi akabivuga mu buryo burebure, ku buryo umuntu urimo amwumva wese adashobora no kumva ibyo arimo aravuga. None se ibyo kungwegera wabisobanukiwe ra? Oya rwose. Ngo ngwiki? None se ubwo tuvuga ko nanjye nahindutse ikigoryi noneho? Ariko ushobora ubundi nkubaze, kuki buri munsi nkukubita ariko warangiza ntuhaguruke ngo unandwanye? Ubundi umujinya wawe wowe ubasha kuwukontorora ute? Nkoropa tuwarete. Gukoropa toilette se bigufasha iki? Nkoresha bwa buroso ukoresha wiborosa. Uvuze ngo iki? Ubundi bisubiremo. Uburoso bwanjye bwamenye nibwo ufata warangiza ukabanaguza muri toilette? Oh mana yanjye we, uzi ko mu gitondo aribwo nakoresha ndimo naniborosa? Papa, umbabarire rwose. Nta kibazo. Ariko sha, ubundi uzi ko ejo bundi nagerageje nyine gukora robo ishobora kuvumbura umuntu wese ubeshya? Irobo? None se iri? Ngwino tujyane nyikwereke, ariko tuzagira umuntu n'umubwire yuko nakoze robo. Uranyumva neza? Kuko nyine ndashaka kuzameruka mu mwaka wa 2025. Iriya robo yitwa Mico, ariko utibeshye ugakora n'ikosa na rimwe. Papa, none se ubwo ikora ite? Ubundi ibanza igasikaninga umubiri wawe, yarangiza igapima uko umutima utera. Iyo isanze ubeshya, iyo ubwayo nyine itanga ijwi ribigaragaza nyine ko ubeshya. Papa, projet yawe irarenze rwose. Ahubwo urabizi, reka twinjire mbanze ngende nyisuzume. Twagiye. Reka dutangire. None se ubundi uyu munsi wari wagiye hehe? Nari nagiye ku ishuri. Nyine nari nagiye kureba filime mu nzu y'inshuti yanjye. None se mugezeyo warebye iyihe filime? Twarebye ubufilime bwa Bamenya. Umva, ndagira ngo uvugishe ukuri. Nyine narebye filime y'urukozasoni. Ubwo iki? Ariko ubundi muzima sha, uzi ubundi nkiri imyaka nk'iyo yawe ntiyizi ndeba filime nk'izo z'urukozasoni koko? Burya koko babivuze neza, inka ibyara uko ibyagiye. Sinari nzi ko ari ukuri. Ah, none mwagira ngo tubafashe iki? Boss, nari nje hano gusaba akazi nkora nka consultant. Umva baseriye. None se ubundi warimo uravuga ngo iki? Nyine nari mvuze ngo nari nje hano nsaba akazi nkora nka consultant nyine. Umva, wihangane rero, kuko muri uwo mwanya dufitemo abantu benshi kandi barahagije. Ibyo nta kibazo rwose. Bitewe na experience njye mfite, naba n'umujyanama. Abajyanama dufite ni benshi kandi barahagije. Ntabwo niyemeye, natoragura ibipapuro. Bidashobotse natunganya n'amafayiro yawe. Ubaye ufite benshi nabwo natangira nk'ukora amasuku. Urabizi, ndabona rwose nta mwanya n'umwe uhari ku bantu bafite ibyangombwa nk'ibyo byawe. Ariko iyi si yabaye iki koko? Ibaze, ntabwo ndi kubona akazi n'imyaka 15 maze ntwara imbunda ku rutugu rwanjye, ncungira umutekano abantu bameze nkamwe badashobora no gutanga akazi koroheje. Ubu se washobora gutanga igitonyanga cy'amaraso urwanirira igihugu cyawe, cyangwa ufashe abakene badafite iyo baba? Yewe, urabizi, noneho nese nawe ko utarambwira ko uri n'umusirikare, ariko noneho ndakeka twakubona umwanya noneho. Ahubwo urabizi, akazi uragahawe. Ahubwo rwose nimumfashe mubwire umuntu uri hanze nawe yinjire. Nawe injira. Umva, mfasha rwose, mfite ubwoba ko nshobora gutsindwa iriya interview. Mbwira, ubundi bakubajije ibiki? Erega ntugire ikibazo, uraza kubona akazi. Ikibazo cya mbere cyabazaga ngo perezida wa Amerika yitwa nde? Igisubizo ni Donald Trump. Ikindi, isi imaze imyaka ingahe? Ase waba wizerera mu mizimu? Isi imaze imyaka miliyari 4.5. Imizimu yibaho, ariko siyansi ntabwo irabigaragaza neza. Ibyo ni byo byonyine ari bubaze. Ahubwo ihute, dore aracyagutegereje. Yewe, urakoze cyane rwose. Yego, yinjira. None mwitwa bande? Donati, Domati, Donald Trump, Donald Trump. None se ubu ufite imyaka ingahe? Imyaka 4,543,000,000. Ariko sha, ubundi ugira ikibazo cyo mu mutwe cyangwa? Yego, ariko science ntirabyemeza ko ari byo. Samuel, ute noneho uyu munsi ko ndawe ugeze ukundi kuntu ntazi? Noneho byagenze bite? Papa, simbizi rwose, njyewe nabuze n'icyo kuvuga. Ngo iki? None se ubundi mbwira, byakugendekeye bitera? Rwose njyewe mfite n'ubwoba bwo kubivuga, kuko ushobora gusanga wishe cyangwa njyewe ukanyica. Ase ibintu biki mwuka byaramwe? Wowe mbwira, nta kibazo. Nyine urazi manager wawe ku kazi yavuze ngo nubwo wakoze ukwezi kose, uyu munsi wirukanwe, nta n'igiceri cy'icumi uzabona. Ngo iki? Ibyo rwose ntibishoboka pe. Okay, ibyo nta kibazo. None se ubundi ibitabo byanjye na birimo biradownloadinga, byaba byarangiye ra? Kiriya nyine wari uri kudownloadinga cyanjiga 5, cyanze kigeze kuri 99%. Ariko se ibi ni ibiki birambaho umwuka byaramwe? Urebye ngurisha n'imitungo yanjye hafi ya yose ngira ngo nishyure ideni rya banki, ariko nigera mu mujyi amafaranga yose bahita banyibira aho ngaho. Ahubwo se wari uzi ko na za miliyoni 10 wabikije kuri banki icyumweru gishize, uyu munsi batangaje ko banki yahombye? Oh, ku Mana nyagasani, ibi ni ibiki koko? Ahubwo uretse n'ibyo, na rya gare wanguriye ku 70,000 icyumweru gishize, uyu munsi batangaje ko ryamanutse rikagera ku 20,000. Ariko se kuko Imana yikoreye iki koko, ko yewe nkiri umwana ntigeze natekereza no kuba naterebuye ifoto ya Yesu? Kuko ibi ni iki? Na porofeseri wawe ahubwo yaguhamagaye kuri telefone avuga ko kuri univerisite Ngo iki? bakwirukanye. Kandi ko twekuzaga meeting ejo mu gitondo? None se ubundi koko yaguhamagaye ra? Yego, yampamagaye. Ariko nyine ikindi nanone, nyine ya nshuti yawe igihe yavaga muri Amerika yagusigiye sheke, ariko ikibabaje nyine yasubiye itayisinyeho. Ariko noneho ndakeka banogeje isi gusa. Ubu koko ibi byose bishoboka bite koko? Ariko ubwo wari uzi ko ejo ukimara gutandukana na mama yahise atsindira na miliyoni 10 muri Tigo? Ibyo uvuga uri sérieux? Yaratsindiye? Yego nyine, kandi na ya Range Rover Sport waguze umaze kugurisha impyiko zawe nayo yibwe. Kandi nyine nanone Oh, umva, urabizi, rekeraho ngo utagira ikintu na kimwe wongera kuvuga pe. Rekeraho, rekeraho, rekeraho. None se ko cyari icya nyuma? None icyo cya nyuma ni ikihe? Ikindi nanone ni uko umuntu uri kureba ino video atigeze akanda subscribe kuri channel yacu. Muga, ndumva ntangiye kumererwa neza ubu. Ahubwo mbwira, nangahe ndi bukwishyure? Umva, tuza, kuko rwose ndabizi neza ntabwo urakomera ku buryo wakengana ibi ngibi bigiye kubaho. Ahubwo nyine mbwira, ni gute nabasha kukwitura ineza yose wangiriye? Eh, ibyo biroroshye cyane rega. Wowe ushobora kunyishyura ukoresha amafaranga, ceke, cyangwa ukanyishyura kuri mobile money. Muga, mfite ikibazo gikomeye cyane cyo kwibagirwa. Ubu nta kintu na kimwe mpfa kwibuka. Ah, none se ubundi ikibazo nk'icyo ngicyo cyaje guhera ryari? Ikihe kibazo se kandi? Eh, ariko ibi ni ibiki Abanyarwanda? Nta nubwo wibuka ibyo wari umaze kumbwira? Uri kumva wizeye neza wambaga nta kibazo bikarangira amahoro? Nyine urebye nawe ndashaka kugerageza ngo ndebe nimba nabaga umuntu nyine yangiza akabaho. Kandi nyine nari nkufitiye amakuru mabi cyane, n'andi rwose mabi pe, utakwifuza no kumva. Nimba ari uko nguko bimeze rero, mbere na mbere ubanza umereza amakuru mabi. Abaganga bo muri laboratwari batanze ibisubizo by'indwara bari bagusuzuma, kandi rwose ibisubizo byasohotse bivuga yuko usigaye amasaha 24 yo kubaho gusa. Amasaha 24? Iri ni ishyano Banyarwanda. None se amakuru mabi noneho yaba ari ayahe? Ikindi nanone ni uko nagerageje guhera ejo kugira ngo nze ndebe ko naguheza ibisubizo ku bikanga, bishatse gusobanura yuko nyine usigaye iminota 10 yo kubaho gusa yonyine. Ariko ubundi aya masaha wambwira ko wari ukiri hehe? Mbwira none aha ngaha. Asunda, ujya umenya ko aha ngaha ari iwanjye cyangwa ubura ngo wasamye? Ariko ubundi Paul niwe wakuzanye nijoro igihe wari wasinze umeze nk'uwaziguyemo. Yego nyine nari nakerewe rwose papa. None se ubundi ubwo rwagutesheje umutwe ra? Oya, oya rwose ntabwo rwa rusaku pe. Uzi ko ahubwo wagira ngo bya rusaku rw'icyuma gisya. Ariko ubundi ndagira ngo nkubaze, test uyu munsi mwakoze y'imibare wayitsinze cyangwa ntiwayitsinze? Nyine urebye igisubizo kimwe nicyo nasanze gipfuye. Ni byiza cyane rwose. None se ubundi byari ibibazo bingahe mwagomba gusubiza ra? Byari 12. Ha, ubwo ushatse kuvuga ko 11 noneho byose wabikoze? Oya, ahubwo ibyo ngibyo 11 nyine nibyo byananiye. Ariko ubundi Sam, burya uri umuswa bigeze aho ngaho koko? Oya papa, oya rwose. Ntago ndi umuswa nk'uko urimo urabivuga. None se ubwo ndamutse mfite amaronji 10, narangiza nkaguherezamo amaronji 2, ubwo naba nsigaranye angahe mu ntoki Oya zanjye? rwose, ubwo se urumva nabimenya gute kandi mu ishuri mwarimu yaratwigisha akoresheje app? Ariko ushobora ufite ikihe kibazo? Ubundi ubwo uzi amafaranga amaze kwishyura ku ishuri ngira ngo wige, ariko ukaba ukomeza kuba idebe. Ubundi niba ushaka kwiga ikintu gishyashya cyose, ugomba kumenya yuko ugomba guhera hasi. None se ubwo nahera hasi gute kandi nshaka kwiga koga? Papa, ubu ndakuze noneho rwose. Yego nabibonye. None se ubundi wumva wifuza gukora ikira? Ndashaka gushaka umugore. None se ubundi wumva wifuza gushaka uwahe kandi noneho ra? Ni Mukamusoni. Ariko ubundi warasaze, uriya ntabwo uzi ko ari mama. Yego nyine ndabizi. None se we ko bigira ikibazo we ntiwashatse mama? Mwana wanjye se ubundi byagenze bitera? Ese papa urabona koko nsa nk'umurozi? Reka reka. Amaso yanjye se ni manini nk'ay'igikeri. Oya rwose ntabwo ari byo. None se izuru ryanjye rimeze nk'ikijumba bakandagiriye ku musambi. Oya rwose mwana wanjye rwose si byo. Mbese ubundi ubona mbyibushye nka bya bibwa by'abazungu. Erega George mwana wanjye nimba utari unabizi urijeya kandi rwose uyu ni bogari. None se niba ari uko bimeze kuki abantu bose bambwira ngo nsa na papa? Ngo iki? Ubwo ushatse kuvuga noneho ko nsa nk'umurozi kandi nkongera nkasa na bya bintu byose wavuze? Mwana wanjye we! Ese muga urakeka nzabaho kugeza ngejeje imyaka 90? Ngo ngwiki? None se uri George ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 10. None se ubundi unywa inzoga, ukina urusimbi, unywa itabi se? Uratereta se? Cyangwa se ufite ibindi ku ruhande waba ukora? Oya rwose sinjya nywa inzoga, sinjya nyina urusimbi, sinjya nywa itabi ndetse sinjya natereta. Kandi nta n'ibindi bibi nkora. None se niba udakora ibyo byose, ubundi kuki ushaka kuba imyaka yose 80 isigaye? No. Muga nashaka kugushimira rwose kubw'umuti wawe mwiza wampaye. None se ubundi wagufashije cyane koko? Wamfashije rwose cyane. None se ubundi wanyweye amacupa angahe yawo kugira ngo ukire? Nta na rimwe rwose. Anko wanjye yanyweye rimwe ahita andaga imitungo ye yose. Ngo ngwiki? None se ubujije uvuga noneho ko yapfuye kubera wa mutini naguhaye? No. Sama mwaramutse. Ngo ngwiki? Wowe uratinya ko kumpamagara mu izina? Ubundi ukwiye kuzampamagara ngo bosi. Wanyumvishe neza? Yego boss. None se ubundi bishoboka bite kuba wafata batiri enye zahaguze 15,000 warangiza ukazigurisha amafaranga 5,000? None rero ndagira ngo ubisobanure neza. Boss rwose njyewe ntabwo nigeze ngurisha amabatiri ane ku 1,500. None se ubwo wagurishije batiri zingahe noneho? Ni amabatiri 20 nagurishije rwose. No. Ngo iki? Batiri 20 ukazigurisha amafaranga 5,000? Ibi rwose ntibishoboka pe. Ushobora kuba rwose ahubwo waratorotse indira ntitwabimenye. No. Jori, kuko aya masaha wari ukiryamye? Ariko se abasaza bo b'iki gihe babaye iki? Ugize ngo iki? Mbabarira papa. Erega George mwana wanjye urabizi ndagukunda cyane. Rero niyo mpamvu ngiye guha 50% yo muri uru rwana rwanjye. Rero icyo ukwiye gukora ni ukujya ujyaho buri munsi ukagenda ukiga ibintu byose uko bikorwa. Papa, njyewe inganda rwose ntabwo nzikunda, urusaku rwawo ntabwo narwihanganira. Sawa, nta kibazo nyine, ubwo uzagenda wicare mu biro, hanyuma nyine ukontore gahunda zose uko zikorwa, sibyo? Papa, ama office nayo ndayanga cyane rwose, ibintu byo kwicara mu ntebe byarananiye. None se naguhaye kimwe cya kabiri cya rura ruganda ngo nunguka, none ngo ntawe ukunda inganda, kandi ngo ntawe ushobora gukora mu ma office, ubwo ndagukorera iki? Icyo ugiye kunkorera rero ni kimwe, kiroroshye cyane: ngurira iyo migabane yanjye 50%, maze ureke nibere mu mahoro. No, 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 no. Jori, ndagushaka muri office yanjye nonaha. Nope. Yego, boss. Jori, nakubonye urimo ajya impaka na wa mukiriya wagiye kare, kandi urabizi neza, nakubwiye kenshi yuko ibyo umukiriya aba akubwira byose biba ari ukuri. Uranyumva neza? Yego, umukiriya rwose ahora ari mukuri, boss. Okay, none wambwiye icyo ngo murimo murajyaho impaka we n'uriya mukiriya? Yavuze ngo boss wanjye ni ikigoryi. No, no, no. Uriya muswara! None se ubundi wowe wamushubije ngo iki? Namubwiye ko arimo avuga ukuri. No, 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 Ngo no. iki? Ubu urarebye usanga ni ikigoryi koko? Mpise nakwirukana kuri aka kazi rwose. Ntushake kunkanga, ababyeyi be wenda nababura, ariko boss we sinamubura. None se kandi ufite ikihe kibazo? Iyo mbyutse buri mu gitondo ndwara isereri nk'isaha imwe. Umva nawe, rajya ubyuka nyuma yayo. Nope. Ariko mbanza uri kunyinisha. Sawa, namaze, ariko nyine ugomba kumenya yuko mfite amakuru yawe mabi n'andi makuru meza. Nayo ndi bukubwire mbere. Ok, basi wenda watangira umbwira amakuru mabi. Amakuru ufite rero ni uko murumuna wawe yarohamye, mushiki wawe nawe akaba yafashe ku ngufu, naho mama wawe we bamuhaye divorce. Inzu y'iwanyu yatwawe n'inkubi y'umuyaga, kandi twagupimye tugusangamo sida, kandi umenye ko ari wowe usigaye gusa. Hanyuma se ubwo amakuru meza yo ni ayahe? Amakuru meza nyine dufite ni uko utazongera kumva amakuru mabi ukundi. Hanyuma se ubwo noneho ugiye kumfasha? Oya, ahubwo usigaye igihe gito kuri ino si kugira ngo nyine wipfire. Papa, ariko burya uzi ko abantu bamfata ngewe nk'imana? He, reka sha! Kubera iki se? Kubera ko aho ngiye hose njya numva abantu bavuga ngo: "Mana yanjye we, ni wowe nanone?" Eee, aze gereka kwiyemera wana. Noneho niba utabeshya, kubera iki buri munsi utwara ifoto yanjye mu gikapu cyawe iyo ugiye ku kazi? Nyine iyo mpuye n'ikibazo ubundi, yewe uko cyaba gikomeye gute, icyo nkora gusa ni ukura ku ifoto yawe, icyo kibazo mu kanya nk'ako guhumbya gihita kibura. Heee, nureba se ukuntu ndi uw'agatangaza, nkaba n'umunyembaraga kuri wowe? Cyane rwose. Nyine icyo nkora ni ukureba ku ifoto yawe, narangiza nkavuga ati: "Se ubundi ni ikihe kindi kibazo cyaba gihari kiruta iki ngiki ndimo ndareba mu maso yanjye?" Ah, kadogo se ko waje aha ngaha, ni ibiki uragira ngo tugufashe iki? Imodoka yanjye y'igikinisho bayi None se wamenye ryari ko bayibye? Mu gitondo. Hari abakeka bayitwaye? Yego, mama na papa ndi kubakeka. Ngo iki? None se kuki ari bukeka kandi? Ejo nijoro numvise mama abwira papa ngo: "Ihagarike neza mbone ukuntu nyicaraho neza." Numva papa nawe aramubwiye ngo: "Gira wurire vuba itaragwa." Nuko numva mama aramubwiye ngo: "Sunika gake utambabaza." Yewe kado, urabizi, gira utabajya mu rugo, ndabizi ubu ngubu bayigaruye. Aramutse neza. Nizere ko mwese mumeze neza. Ubu kugeza kuri uyu munota maze gufata urukingo rwa mbere rwa korona virusi 2019. Ndumva ameze neza, nta kibazo. Ndatashye kugira ngo nduhukeho gatoya, ndebe niba ibintu byose bigenda bimera neza. Ndabona nta kibazo ndi bugire. Ariko mu kanya. Toto, amasomo se yagenze ute uyu munsi? Aragenda neza, mama. None se ubwo mwarimu wanyu yabigishije iki? Batwigishije ibigendanye n'ubuhinzi. Ubuhinzi se bugendanye n'iki? Batwigishije ibigendanye n'ubutayu. Eh, ubutayu ni iki se kandi? Batubwiye ko ubutayu ari ubutaka budafite ikindi kintu kibuhinzeho, n'ibyatsi nabyo ngo bimera biruhanyije. Uri umwana mwiza kabisa. Ngaha mu rugero rw'ubutayu. Nka ruriya ruhara rwa sogokuru. Papa, ndagushimiye rwose nivuye inyuma ko wanzanye aha hantu. Aha hantu ni heza cyane kandi ni ah'agatangaza. Erega nyine ntukagire ikibazo, nakora byose ku bwawe kugira ngo unezerwe. Gusa nyine ikibabaje ni uko mama atabonetse, nyine yaheranwe n'akazi uyu munsi. Papa, iki kirwa rwose ntabwo gisanzwe. Ese ubu si kimwe ku ishuri batwigishije bita ijwi cyo mu kiyaga cya Kivu? Hii, cyane rwose ni ahangaha. Ariko Toto, ubundi iyo test umunsi mwakoze imibare yari imeze ite? Nizere ko yatsinze kuko mwarimu wanyu rwose ndabizi neza yabigishije neza cyane. Ha, iyo bari uzi uko byagenze. Ngo iki? Ariko Toto, ubundi wowe ubu ntugiye kuza nkwese ni koko? Papa, erega buri imibare irakomeye kandi yuzuyemo n'ibintu byo kubeshya. Ariko sha, ubundi ugura iseriye. None se ubundi ndagira ngo umbwire, ubundi ubwo uremera ko 2x turengejeho 2x bingana na 4? Nyumvira kandi, ibyo ni ukubeshya. Umva, ntushake kunsuzugura rero. Nyine urabizi wa mwana we, maze imyaka 5 yose niyigisha. Rero ibyo nakubwira, ngenda bizi neza mba mbizi. Nese ubundi wa mbere ngiye sinkumazemo imyaka 7, ubwo rero nanjye nzi ibyo mvuga. Sawa, ngaho nanjye reka nkubaze. Hari inyoni 5 zihagaze ku rutsinga rw'amashanyarazi. Umuhinzi yaje yitwaje imbunda ye. None kuri za nyoni arasamo imwe. None ubwo mbwira hasigaye inyoni zingahe? Nta n'imwe yasigaye. Wambwira impamvu ari nta n'imwe yasigaye? Uwo muhinzi aramutse arashe inyoni imwe, inyoni zose zahunga kuko nyine urusaku rw'imbunda rwazisakuriza zose zigahita zigira ubwoba. Sawa. Igisubizo nyine narimo ndashaka ni 4. Ariko se ndagira nkubaze, ubundi kuki utekereza nk'abantu b'ibikorera? Ariko papa, tukibaza ibibazo, nanjye ubundi waretse nkakubaza ikibazo. Ubundi nyine ntabwo babyemeye ko wambaza, ariko nyine ntacyo baza. Ikibazo cyanjye kirabaza giti: hari abagore 3 bicaye muri gare bari kurya ice cream. Umwe muri bo arimo arayirigata, undi nawe arimo ayihekenya hekenya, undi nawe ayishyira mu kanwa yongera ayikuramo, yongera ayishyiramo, yongera ayikuramo. Noneho muri abo ngabo bose ninde ufite umugabo? Nyine urebye uwa nyuma niwe waba ufite umugabo. Yewe, iyo mbawe nakabaye mpisemo uwambaye impeta y'ubukwe. Ariko nyine ikibazo ni uko utekereza nk'uwabyaye ikigoryi.